Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku urupfu rwa Nyirakigeli Murorunkwere. Muri icyo gihe habaye intambara hagati y'u Rwanda na Nkore, iza Rwabugiri zateye iza Ntare muri Mpororo. Icyo gitero ni icya kabiri mu bitero bya Rwabugiri. Umugaba wacyo yabaye Rubuga rwa Senyamisange w'Umutsobe. Ingabo zateye Mpororo zari zigizwe n'Abashakamba, Uruyange, Abarasa, Intaganzwa, Inzirabwoba, Nyaruguru n'Abakemba. Zayiteye ziyiturutse ruguru aho igabanira na Kigezi. Umurari umwe wakomeje intambike uvuye Rwahi na Rwentobo ugenda werekeje Rubare na Mutojo, ugiye kugera mu Ngenyi uhita ucurika amajyepfo ugana Gakukuru no mu misozi iri hafi yaho, umanuka mu ibanga rya Rwamwiru rireba Gafunzo na Mirama. Uwo murari ni uwabuzaga inka guhunga zigana Ntungamo na Kajara, zikaba zibonye amaboko ntizinyagwe. Ubwo niko bagendaga bica kandi banyaga. Ingabo zose zamaze kwambuka umuyanja, wa murari uragenda, undi usigara ku nkiko ku mupaka w'u Rwanda na Nkore, nawo wamanutse ubambitse ukurikiye ikiyaga cy'Urufuha, unyura inyuma y'igisozi cyitwa Nyiramahereri, ugera Rwendahi na Kamwezi n'imisozi yose yo muri ako karere, unyura hino ya Rwamwiru mu ruhande rurebana n'Urufuha, bahinguka Mirama mu ruhande rureba Umuvumba hafi ya Kagitumba. Noneho Mirama bayikubira hagati yabo barayigota, dore ko ariho inka zo muri ako karere zari zahungiye. Abahima bagerageje kurwana ku nka barapfa, abandi barahunga, impenda ziranyagwa. Ariko kandi hariho inka zanyazwe zitagombaga kunyagwa, nk'inka za Rwandezi na Mucocori, kuko bari abayoboke b'ibwami, bari ku nkiko ariko bakajya bazi Rwanda guhakwa ibwami. Izo nka zasubijwe bene zo. Ingabo zatabarukanye iminyago myinshi n'ishema rizikwiye, ziyerekera ibwami Giseke. Abagororerwa baragororerwa nk'uko bisanzwe, byose biba byiza. Nyuma yaho hakurikiyeho igihe kibi cyane. Ibwami haza inzangano ziturutse mu rugo, zikuruwe na Nkoronko wahoze ari umugabo wa Nyirakigeli Murorunkwere. Icyamuteye guca ibice mu rugo ibwami ni ishyari ryakuruwe no kwikunda. Dore icyabiteye. Hariho umuhima witwa Gisiribobo wo ku nkiko ya Mpororo, akaba yari umutunzi cyane kandi akagira na bene wabo batunze. Bukeye amenya ko ku nkiko ya Mpororo henda guterwa, agira bene wabo inama yo gutanga amaturo kugira ngo ingabo nizitera zizabahe amahoro be kuzanyagwa. Iyo nama barayemera, bateranya inka nziza z'inzirungu bazigira 30, bazizana ibwami bazitura abami bombi, Rwabugiri na nyina. Nizo zatumye ibintu bicika. Nkoronko yarazikunze cyane arazisaba, ariko umugabekazi arazimwima, aziha Seruteganya rwa Kivura mu nkingo za Kamonyi. Nkoronko arababara cyane. Kuva ubwo agirira Seruteganya ishyari rikomeye, asigara yifuza icyamwica. Ariko yaramurenganyaga, siwe wazimwimishije. Uretse ko yagize amahirwe akazigabana, ubundi ntacyo yari yigeze avuga cyangwa akora kugira ngo Nkoronko azibure. Kuva ubwo Nkoronko yakoresheje ubwenge bwe bwose kugira ngo yicishe Seruteganya, ndetse ararika abagore ba Rwabugiri, ba bandi b'abisengeneza ba Nyirakigeli na basaza babo, hamwe n'abasaza ba Nyirakigeli n'abiru bakomeye. Abo bose yabararikiraga gufatanya inama yo kwicisha Seruteganya byanze bikunze. Ariko byarabaruhije kuko yari umutoni cyane kuri nyirabuja, ibyo bamuregaga ntibyemerwaga. Aho bigeze Bakajya bamurega kuri Rwabugiri kuko babonaga ko umugabekazi amukomeyeho. Ikirego babonye gikomeye ni ukumurega ko ari umusambane wa Nyirakigeri. Icyo kirego baregaga Seruteganya babonaga ko ari we uzakizira wenyine, ntibari bazi ko n'umugabekazi ashobora kukizira kuko babonaga ko Rwabugiri adashobora kwica nyina. Ni nacyo cyatumye abakazana ba Nyirakigeri bemera gufatanya na Nkoronko kurega ikirego gisa gityo. Ntibaregeye rimwe bose, ahubwo bagiye barega umwe umwe Nkoronko yoheje, akabwira Rwabugiri ko yumvise ko Seruteganya aryama ku gisasiro cy'umugabekazi, ati kandi aranabyiratana birazwi, wenda ntihazabura undi ubikubwira. Bukeye hamara iminsi hakarega undi. Nyamara ibyo Rwabugiri ntiyahise abyemera, ahubwo yakomeje kubaza, ariko uwo yabazaga wese yabaga ari umurarikwa wa Nkoronko. Yabaza abagore be bakabyemeza, yabaza abaramu be na ba sebukwe bakabihamya. Yabyumva atyo bikamubabaza, ariko ntagire icyo abikoraho akabyihorera. Bimaze igihe kinini abarezi ba Seruteganya bakorwa n'isoni kuko ikirego cyabo ari ntacyo cyamaze. Bigira inama yo kongeraho irindi jambo ryo kubityaza, bati noneho umugabekazi afite inda kandi ni iya Seruteganya. Rwabugiri yumvise iryo jambo asanga bikabije kuba bibi, atangira kwigunga, ntagire icyo avugana na nyina, ntagire icyo amubaza, ari ukumugisha inama cyangwa se kumvikana mu bindi bafatanije byo mu butegetsi. Umugabekazi bibanza kumuyobera, akagira ngo ni imirimo myinshi aba afite ituma atabona umwanya mwiza wo kubonana. Aho bigeze mu runkwere akajya amutumaho ko amukeneye. Rwabugiri akamwitaba, icyo amubaza undi akamusubiza akigendera. Bityo bigeze aho Rwabugiri amuta mu rugo arigendera. Ubwo bari igiseke avayo yigira mu bya Kigali na Kabuye ka Jabana yubaka i Bweramvura mu Buriza. Aho umugabekazi amenyeye ko umuhungu we yagize urugendo batabiziranyeho, yibajije impamvu yabimuteye iramuyobera. Abaza abari basigaye ko baba bazi aho yagiye, bamubwira ko ari ntacyo babiziho, biramushobera. Nibwo yigiriye inama yo kumukurikira, ariko byari bimaze iminsi myinshi. Nuko umugabekazi ahaguruka igiseke akurikira Rwabugiri, ariko Rwabugiri yari yarafunze amato kugira ngo nyina atazambuka. Bituma atinda mu Nduga ashaka ahandi hantu yabona icyambu kirimo amato. Akomeza kugenda azamuka ya Nyabarongo agana mu Gishubi no mu Burembo. Bitinze abona ubwato mu cyambu cyo mu Nketsi na Ngamba na Muhondo. Baramwambutsa afata ibumbogo acumbika Imbirima na Matovu. Ubwo yashakaga guhunga Nyabarongo ngo azave mu Bumbogo yambukire hagati ya Kigali na Nyamweru mu masango yayo na Nyabugogo, ariko nabyo ntibyashobotse. Aho Rwabugiri amenyeye ko nyina yamukurikiye, amutumaho Rukangirashyamba wa Kanyamuhungu wategekaga ibumbogo muri icyo gihe, ngo ntazave Imbirima kugeza igihe azamutumiraho cyangwa akamusangayo. Icyo gihe cyari igihe kibi ku bami bombi, nta mahoro bari bafitanye kuko bose bari barakaye. Rwabugiri yari mu bitekerezo byo kwica Seruteganya, ariko akabuzwa n'uko yihambiriye ku mugabekazi, akagira ati nimuteze ingabo azitwikira mu nzu na mama ahiremo, kandi ntabishakaga. Aho bigeze agisha Rwakagara inama na Remera rya Vuningoma na Rutuganshuro rwa Rutabera. Ababaza aca amarenga ariko yumvikana, ati y'inzoka yizingiye ku gisabo washakaga kuyica wabigenza ute? Uko ari batatu ntibahuza ibisubizo bisa. Remera na Rutuganshuro bati iyo nzoka nayikubita igapfa n'igisabo kikameneka. Rwakagara ati iyo nzoka nayikanga nyikojeje agakoni cyangwa icumu ikava ku gisabo nkabona kuyica kigasigara. Bamaze kumusubiza batyo ahamagara Nyagahinga se wa Nyiringango na Rwampembwe na Nkoronko na Nyamushanja, arababwira ati nimujye Imbirima musange umugabekazi mumushengere mutarame ndetse mukuranwe ku kiraro, bamwe muri mwe bararire rimwe. abandi irindi, maze muzashake uburyo bwo kuzafata Seruteganya n'abahungu be mu bwenge, nta ntambara ibayeho, mubice cyangwa mubanzanire. Ati ariko mubikore mwirinda icyazana intambara kugira ngo umugabekazi atazabigwamo. Atuma kuri Nkoronko biherereye, ati ngutumye kuri Nyirakigeri umubwire uti baguteranyije nawe bavuga ko ufite inda watewe na Seruteganya, none niba ubihakana unyiyereke wambaye uruhu ndebe njye kugira icyo musubiza, kandi icyatumye ari njye atuma ni uko ndi umugabo wawe ukaba utatinya kunyambarira ubusa. Ati maze nakunda akakwereka ubwo muzaba mumenye icyo mukwiye gukora. Nimusanga afite inda koko nibwo muzafata Seruteganya n'umuryango we bagapfa, naho nimusanga ari ntayo ntimuzagire icyo mukora kuri Seruteganya. Arongera ati kandi numara kubona igisubizo uzihute uze kumpa igisubizo wabonye. Ariko ubwo Rwabugiri yatumaga Nkoronko atazi ko inama yo guca ibintu kwa Rwabugiri no kwa Seruteganya ari we ikomokaho. Abo batware boherejwe imbirima bajyana na Nkoronko, ariko we afite ubutumwa bw'umwihariko, ndetse abatanga guhaguruka arihuta abatangayo agira ngo asohoze ubutumwa kuri Nyirakigeri. Ageze imbirima asohoza ubutumwa uko yabubwiwe, ati niba wihakanira ukaba ushaka kwikuraho urubwa unyikenyururire cyangwa se wambare uruhu ukondore. Ariko ubwo kwari ugupfa kubivuga nk'uko yabitumwe, naho ubundi we yari azi ko umugabekazi abeshyerwa kuko we ubwe yari nyiri icyo kinyoma. Nyirakigeri nawe yakiriye ijambo Nkoronko amubwiye ari ntacyo yibaza cyo kumuhisha, kuko yari umugabo we wamwirongoreye, kandi ntiyari azi ko ari umurezi umubeshyera, bituma yemera abigenza uko abibwiwe. Ubwo Nkoronko rero ava imbirima ajya gusanganira Rwampembwe na Nyagahinga na Nyamushanja. Abagezeho bamubaza uko byifashe, ababwira ko umugabekazi atwite koko. Noneho baricara bibaza icyo bakwiye gukora ako kanya, Seruteganya akagwa muri iyo ntambara n'abana be, cyangwa se bakabyitondera akazafatwa atabizi nk'uko Rwabugiri yabivuze. Basuzuma ubwo buryo bwombi bahitamo kugenda bamuteye bitagombye kuzarira ngo batinde, bati hari n'ubwo twabitinza akaducika, kandi rero nidukoresha ubwitonzi akazafatwa, abazamufata n'uzamwica umugabekazi azabakurikirana abice nabo, n'abo umugaragu wa kanaka shebuja w'uwo mugaragu azabigwamo bavuga ko ari we wamwoheje. Bakungamo bagira bati byiza nuko twatera Seruteganya akagwa mu ntambara ari we ari n'umuryango we. Ubwo Nyirakigeri ntiyamenya uwamwishe ngo amukurikirane. Bose bemeza inama yo gutera Seruteganya agafatwa cyangwa agapfa batagombye gukoresha amayeri. Aho kuza guhakwa baza bateye uwo bagomba guhakwaho. Umugabekazi abonye igitero gitugirije yibuka ijambo muramukazi we Shongoka rya Gahindiro mushiki wa Rwogera yamubwiye igihe Nyirakigeri ateye Abagereka. Shongoka yari Mukanyarwaya, nyuma ahungurwa na Rugereka Nyarwaya apfuye. Yari yamutumyeho ati iki gitero unteje ngo mfane n'umuryango wanjye, nanjye niko nzakiguteza. Ubwo rero Murorunkwere abonye icyo gitero aravuga ati umukobwa wa databukwe icyo yambwiye ndakibonye, azije imbere igishongore nk'uko yabinsezeranije. Igishongore ni igisingizo cya Shongoka. Nyirakigeri yavugiragamo ko umuzimu wa Shongoka ari we umuteje izo ngabo, nk'uko nawe yari yaramuteje izarimbuye Abagereka. Ingabo zateye imbirima zateye nk'iziteye umugome koko. Bamwe bateye baturutse imbere, abandi baturuka inyuma barahagota. Seruteganya n'abana be bahungira mu nzu umugabekazi yarimo. Ubwo byari bibi cyane. Seruteganya abwira Nyirakigeri ati usohoke warankamiye, sinakwifuza icyakwica kuko iki gitero atari wowe gishaka ahubwo ari njye kigomba. Amuvana mu nzu barasohokana bahagarara imbere y'umuryango. Seruteganya arahamagara ati yemwe rubanda, nimuze mutware umugabekazi wanyu. Ubwo mu ngabo haza abantu batatu Kumwakira. Abo ni Ibari rya Gihamire, Rutaremara rwa Ndagano na Rwakigarama rwa Nyamushanja. Bageze aho ari, bene Seruteganya babicana n'umugabekazi. Umwe muri bo yaragize ati: "Ntitugiye gupfa twenyine." Ati: "Kuri inkota Nyirakigeri." Bene Seruteganya bo binjira mu nzu baritwika. Ibyo birangiye, ingabo ziratabaruka, ariko nta byishimo. Bose bari bababajwe n'umugabekazi na ba bandi batatu bagiye kumwakira bapfanye nawe. Twibuke ko abatware bari boherejwe imbirima bagombaga gufata Seruteganya, bakirinda icyahungabanya umugabekazi. Basubiye ibwami bagisha imitima inama icyo bari bubwire Rwabugiri, kuko batakurikije inama yabahaye bakikorera ibyabo, bigatuma Murorunkwera agwa muri iyo ntambara. Bavuye imbirima batambika ibumbogo bakikiye Nyabarongo, bashaka inzira ibanyuza ahantu hatabavuna, hatazamuka ntihamanuke. Aho bagereye mu nketsi za Ngamba na Muhondo, ku mwaro w'icyambu kiri hagati y'iyo misozi yombi, baricara bararuhuka, bahamagaza inzoga baranywa. Ubwo bari kumwe n'umuntu witwa Ruhotorambuga rwa Mutsinzi. Arababwira ati: "Umugabekazi yazize umukeno, iyo agira abamurwanaho ntaba yapfuye." Yungamo ati: "Dore ikibinyereka ni uko Seruteganya yahamagaye abamwakira hakagenda abantu batatu gusa. Iyo hagenda benshi baba bamurwanyeho ntibapfire gushira." Abatware bumvise iryo jambo barakangarana, babona ko Rwabugiri namenya neza uko byagenze, ko nyina yishwe no kutagira kirengera kandi aricyo yaboherereje imbirima, azabamara ntihasigare n'umwe. Bituma bashaka inama yo kwica Ruhotorambuga kugira ngo iryo jambo ritazagera kuri Rwabugiri. Bari begereye inkombe y'uruzi rwa Nyabarongo. Nuko umwe muri bo ahamagara Ruhotorambuga ngo aze asome ku nzoga. Undi arahaguruka yegera inzoga. Mu gihe ashishikariye kugotomera by'inyota, bamusunikira mu ruzi arapfa. Bamaze kumutamo batanga abandi gutaka bati: "Umuntu aguye mu ruzi mwokanyagwamo." Abantu bari hirya baza bahurujwe no kureba uguye mu ruzi uwo ari we. Basanga ari Ruhotorambuga, barumirwa. Bahaguruka aho basanga Rwabugiri i Nyarubuye ya Kigali, bamubwira ibyabaye imbirima, bamubikira umubyeyi we. Ababaza impamvu batakurikije uko yababwiye, bati: "Twasanze Seruteganya yaramenye ko azaterwa, dusanga yarateguye kurwana, yarararitse abantu benshi bo muri icyo gihugu cy'Ibumbogo, ababwira ko bitegura kuzarasana ku mugabekazi aramutse atewe n'abagome. Tukigera ku Karubanda badusanganiza umurwano." Amaze kumenya iyo nkuru mbi, yihererana Nkoronko amubaza ibyo yamutumye uko yabisanze. Nkoronko amuhamiriza ko yari atwite koko, ndetse ko inda yagaragaraga neza. Ubwo Rwabugiri ava i Kigali ajya i Rwankuba rwa Gasange na Batsinda ho mu Bwanacyambwe, ajyanwe no kurwarira y'urupfu rwa nyina kuko hiherereye. Yari yarahindutse afite imico mibi imeze nk'iy'inyamaswa y'inkazi, nta wamwegera, yabaga ukwe kwa wenyine. Hazaga uhamagawe nyuma akabwirwa icyo ahamagariwe akagenda. Bikomeza bityo, umwami arigunga bimara igihe kirekire bikimeze nabi. Bukeye umuja wa Nyirakigeri witwaga Rwingondo ava imbirima asanga Rwabugiri i Rwankuba. Ageze ku irembo baramukumirira, atuma umukumirizi kuri Rwabugiri ko yifuza ko babonana. Rwabugiri yumvise ko ari we, ategeka ko bamureka akaza. Abonye Rwingondo byongera kumwibutsa umubyeyi we, amwakira neza, amuhamagariza icyo kunywa. Ubwo bari bonyine muri iyo nzu. Nuko abaza Rwingondo ati: "Mbwiza ukuri hato ntazabimenya nkakwica. Nyirakigeri yari afite inda cyangwa ntayo?" Rwingondo ati: "Ndakubwiza ukuri, nusanga nkubeshya unyice, nta nda yari afite, kandi rero n'umurambo we uracyoswa, ntabwo barawutabaza, ni ukuvuga guhamba. Wohereza abagore wizeye batakubeshya, bazajya imbirima banyomoze. Nibasanga yari afite inda, unyice nk'uko wavuze." Bidatinze Rwabugiri yohereza abagore babiri babiringirwa bajya imbirima kureba umurambo wa nyina, basanga baramubeshyiraga nta nda yari afite, baragaruka bahakanira Rwabugiri bakomeje. Noneho amenya neza ko nyina yazize akarengane gatewe n'ibirego by'abanzi, ndetse abona ko na Seruteganya yarenganye. Ubwo noneho yibuka abagiye bamuhamiriza ko nyina atwite, yibuka ko yatumye Nkoronko ubwa mbere kureba ko Nyirakigeli atwite, akaza yemeza ko atwite koko atari urubwa, n'ubwa kabiri ajyanye n'abatware batatu aribo Rwampembwe, Nyamushanja na Nyagahinga, nabwo yabwiye Rwabugiri ko yasanze afite inda ari nabwo yishwe. Yibuka n'abagore be batatu bene Nzirumbanje aribo Nyaburunga, Nyiramparaye na Nyiramarora. Yibuka abantu batatu yigeze kugisha inama mu buryo bw'amarenga, ati inzoka yizingiye ku gisabo ushaka kuyica wabigenza ute? Remera rya Vuningoma na Rutunga Nshuro rwa Biteteri bati iyo nzoka wayikubita ukayica n'igisabo kikameneka. Ubwo bavugaga kwica Seruteganya wari umugaragu w'umutoni wa Nyirakigeli. Yanibutse uwa gatatu ariwe Rwakagara wamubwiye ati iyo nzoka wayikanga uyikojeje icumu cyangwa agakoni ikava ku gisabo, ukabona kuyikubita igisabo kigasigara. Abo bose bari bakomeye mu rugo ibwami. Rwabugiri yahise atahura ko abari abatoni be ari bo banzi. Ubwo rero atangira gushakisha abandi babirimo, kandi ashaka kumenya aho byaturutse n'icyabiteye. Areba abantu yizeye b'inkoramutima barabimufasha. Uwabimuteyemo inkunga cyane ni Mugabwambere se wa Rwanyonga rwo mu Ngangurarugo. Bidatinze baza kumenya abandi bari muri iyo nama. Aramenyekana Nzirumbanje sebukwe wa Rwabugiri, akaba na nyirarume, aramenyekana Karamira ka Vuningoma. Bombi bari abiru bakomeye, ndetse Karamira uwo niwe wimitse Rwabugiri. Ibyo byose bimaze kumenyekana kandi n'ababigiyemo bose bamenyekanye, Rwabugiri yiyemeza guhorera nyina. Muri icyo gihe rero ibintu byari bimeze nabi bwami ndetse no mu Rwanda hose. Iminsi mikuru yose yagombaga guhagarikwa kuko nta wajyaga kuyibamo. Abiru bakomeye bose bari babonetseho ubugome, ari ntawe ucyemeweho ubuyoboke. Nubwo muri icyo gihe bari mu bwirabure, bari bateganyije ko nyuma y'amezi 4 cyangwa 5 bazakorera umunsi mukuru ku Muganza cyaro wa Runda na Gihara. Ariko kuko ari nta mwiru wari umwizerwa wariho mu bari abiru bakuru, uwo munsi ntiwubahirijwe. Igihe cy'ubwirabure cyarashize, umwami ajya i Bumbogo bwa Nkuzuzu mu Bwanacyambwe, bahakorera umunsi mukuru wo kwerera Nyirakigeli. Ubwo umwami aharongorera Kanjogera ka Rwakagara ari we nyina wa Yuhi Musinga, yamurongoreye mu ngara za Bumbogo. Bahise batyo kuko habaga iminyinya myinshi y'ingara. Ibyo guhora rero bibanza kugora Rwabugiri kuko abenshi bagombaga gupfa bari abiru. Nk'inzuzi zo kwica Karamira zabanje kunanirana, hagati aho ariko baramunyaga bamucira mu Kingogo ku musozi witwa Hindiro. Ibye bigabanwa na Rukangirashyamba rwa Kanyamuhungu w'Umutsobe, nawe yari umwiru ndetse yari na mwishywa wa Karamira. Hagati aho Kanjogera agabana urugo rw'Ibweramvura bwa Kabuye mu Buriza. Nyuma Rwabugiri agirwa Magana arahubaka, akurikizaho i Gatsibo yongera kubaka Isakara, hose yahakurikiranije atyo nko mu myaka 3. Izo ngo zimaze kuzura zose, umwami ataha urugo rwe rwa Sakara. Kandi muri icyo gihe nibwo yagabye ingabo atera mu Ndorwa y'Ubushengero yategekwaga na Ruhangara watwaraga ku nkiko yo hakurya. Uwo mutware yari yarigerejeho aba Ruhangara koko, atera i Mutara ahanyaga inka nyinshi zo mu Muhozi no mu Rugaga. Aho Rwabugiri abimenyeye agaba ingabo amuteza igitero cyitwa icy'amazi. Ingabo zateye muri iyo Ndorwa y'Umushengero ari mu gihe cy'imvura nyinshi, niyo mpamvu icyo gitero bakise icy'amazi. Hatabaye abashakamba ba Rwampembwe, Inzirabwoba za Nkoronko, Nyaruguru za Nyantaba n'Abarasa ba Kabaka. Icyo gihugu cyaje kwicuza impamvu cyendereje Rwabugiri. Cyarafashwe rero, ndetse mu bihugu Rwabugiri yari yaratsinze nicyo gisigaye ku Rwanda. Ariko iryo zina ry'ubushengero ntirikivugwa, nitwo turere ubu tugize Umutara. Icyo gitero ni icya gatatu mu bitero bya Rwabugiri. Ingabo zatabarutse mu bushengero ziyereka Rwabugiri Gatsibo, nyuma avayo ajya i Bweramvura bwa Kabuye ka Jabana mu rugo yari yarahaye Kanjogera. Ubwo Rwabugiri yari amaze kugwiza abagore kuko Kanjogera yari uwa 10. Mbere ya Kanjogera yari yararongoye Nyirandirikirwa na Nyirandabaruta nyina wa Sharangabo. Bombi bari bene Sendirima na Nyambibi ya Rushinga-nkiko Umuha. Abo uko ari bane yabakurikiranyije mu myaka 3.